Ukraine zikomeje kuba nkeya. Biraterwa n'umubare w'abakomeje kugwa ku rugamba n'abahakomerekera. Ibi nibyo byatumye umugaba w'ikirenga mu ngabo za Ukraine avuga yuko akeneye izindi ngabo nibura zigera ku 500,000. Gusa kwemeza uburyo izi ngabo zigomba kuboneka bikomeje kugorana cyane mu butegetsi bwa Ukraine. Hagati aho, Uburusiya bwo bugaragaza yuko ubutegetsi bwa Ukraine ari bwo nyirabayazana w'ibintu byose ibihugu biri kunyuramo. Ngo nibikomeza gutya rero, Ukraine ishobora kwisanga itakiri igihugu. Tugiye kurebera hamwe ibiri kuvugwa mu makimbirane ya Ukraine n'Uburusiya akomeje guhinyuza intwari, kugeza ubwo abaterankunga ba Ukraine baba bari gushaka ko iki gihugu cyanyura mu nzira za diplomasi kikarekera intambara. Ni nyuma yo kubona yuko gutsinda Uburusiya mu bya gisirikare byo bisa naho bitashoboka. Tubahaye ikaze. Umugaba w'ikirenga w'ingabo za Ukraine arasaba yuko abanyepolitiki bakwigira ku murongo w'urugamba bakarwana, ngo niba badashaka kwemeza yuko hakorwa mobilisation y'abasirikare Ukraine ikeneye kugira ngo ikomeze urugamba ihanganyemo n'Uburusiya. General Valery Zaluzhny yabwiye abagize inteko ishinga amategeko yuko abasirikare bagiye kumara imyaka 2 barwana bakeneye ababasimbura n'ababaha umusada. Muri Ukraine, guhera mu mpera z'umwaka, bikomeje kuvuga yuko hagiye guhamagarwa abasirikare bagera ku 500,000 kugira ngo bajye ku rugamba gutanga umusanzu. Ni ibyaturutse mu biro bikuru bya perezida w'iki gihugu, bwana Volodymyr Zelensky. Gusa ngo bigomba kwemezwa n'inteko ishinga amategeko ko mobilisation y'abasirikare bangana gutya ikorwa. Ari mu nama nkuru y'umutekano ya Ukraine, umugaba w'ikirenga w'ingabo Valery Zaluzhny yavuze yuko niba abagize inteko ishinga amategeko batabasha kwemeranya ku itegeko rishya rishyiraho mobilisation y'abasirikare, bo ubwabo ngo bahawe ikaze ku mirongo y'urugamba, noneho abagize inteko ishinga amategeko bakaza kurwana niba batemeye yuko hahamagarwa abaza kurwana. Yaragize ati: "Nkeneye ingabo. Abarusiya bamaze guhamagara abasirikare bashya barenga 400,000, kandi hari gutegurwa no guhamagarwa abandi bashyashya benshi." Ati: "Jyewe mfite bande? Ubwo ni ugusaba abasirikare bashya hirya no hino ku isi, cyangwa se mwebwe mukaza mukaba ari mwebwe mwirwanira ku rugamba niba mutabasha kwemeza itegeko ryo guhamagara ingabo nshyashya." Amagambo ya Zaluzhny. General Zaluzhny yashimangiye ko mu gihe haba nta mobilisation n'imwe ikozwe, mu minsi mikeya cyane igihugu kizabura abakirengera ku mirongo y'urugamba. Uwatanze amakuru mu bitangazamakuru byo muri Ukraine wari muri iyi nama, ariko akaba atarashatse ko amazina ye ajya ahagaragara, yavuze ko General Zaluzhny yanasabye ko imfungwa n'abandi bantu bose bahamwe n'ibyaha bajyanwa ku rugamba. Ibi ngo byumvikanye nko kuba kujya mu gisirikare cyaba ari igihano gishyashya ku byaha umuntu yakoze. Abwira abagize inteko ishinga amategeko, yaragize ati: "Hazabaho imyitozo y'iminsi 80 kuri buri muntu wese wahamagawe mu gisirikare, ariko mbere na mbere nimumpe abantu bo gukoresha." Amakuru yemeza yuko ubutegetsi bw'i Kiev bwakomeje kugorwa n'umubare mukeya w'abasirikare bari ku rugamba, bitewe n'uko abari basanzwe mu gisirikare bamaze kugabanuka cyane ku kigero kigaragara. Byemezwa yuko ubu hari gushakishwa abasirikare nibura basimbura abamaze kugwa mu bitero byo kwigaranzura Uburusiya barenga 125,000. Muri briefings batanze mu kwezi gushya kwa 12, minisitiri w'ingabo mu Burusiya, bwana Sergei Shoigu, yavuze yuko Ukraine imaze gutakaza abasirikare barenga 400,000, ubariyemo abaguye ku rugamba kimwe n'abakomeretse ku ntambara yatangira kuwa 24 y'ukwezi kwa kabiri 2022. Mu kwezi gushize, ubwo ni kwa 12, nibwo perezida Volodymyr Zelensky yatangaje yuko General Zaluzhny yamusabye izindi ngabo 500,000 z'inyongera. Abaterankunga ba Ukraine bari muri aya makimbirane ngo bakomeje kumvikana bahatira perezida Zelensky guhamagara abantu bakiri urubyiruko ndetse n'abadashaje cyane kugira ngo bajye ku rugamba. Abagore nabo ntabwo basiwe ku ruhande, nk'uko ubutasi bw'Uburusiya bwabishyize ahagaragara. Mariana Bezuglaya, umudepite wo mu ishyaka rya Zelensky riri ku butegetsi, Servant of the People, yumvikanye mu nteko ya Ukraine avuga yuko abagore nabo byaba itegeko ko bashyirwa mu gisirikare, nta kujya ku ruhande. Ku ruhande rwe rwa Facebook yashyizeho igisa n'amatora, maze abanya-Ukraine b'abagabo bagera kuri 74% ndetse n'abagore 65% batangaza ko bagiye kwiyambura ubwenegihugu bwa Ukraine mu rwego rwo kwirinda gushyirwa mu gisirikare ku gahato. Amakuru ava ku mirongo y'urugamba agaragaza yuko Ukraine ikomeje kwakira ibihombo byinshi cyane, ndetse ngo ikaba ariyo mpamvu yahisemo gutangira kugaba ibitero ku butaka bw'Uburusiya. Mu kwimura kuri ibi bitero rero, Uburusiya bwamaze iminsi bwibasira bikomeye cyane imijyi itandukanye ya Ukraine n'ibikorwa remezo bya gisirikare. Perezida w'Uburusiya Vladimir Putin avuga yuko abategetsi ba Ukraine ari bo bonyine bo kwegekwaho ibintu byose igihugu cyabo cyisanzemo. Mu Mu gihe ngo ibintu byakomeza kumera gutya, mu minsi mike ngo Ukraine ishobora kuba igihugu cyatakaza statut yo kuba igihugu, bitewe n'uko yaba yatwitswe igahinduka umuyonga. Yabivugiye muri forum yiswe "Small Motherland: The Strength of Russia", ibera i Moscow. Ni ku munsi wo kuwa kabiri. Bwana Putin yavuze ko umuyobozi w'ikipe ya Ukraine yari yagiye mu biganiro by'imishyikirano mu mezi ya mbere y'intambara, ngo aherutse kwemera yuko ubutegetsi bwa Kiev bwari bwiteguye kugera ku masezerano y'ubwumvikane n'ubwa Moscow. Gusa ariko ngo nyuma yo gusurwa n'uwahoze ari Premier Ministre w'Ubwongereza, Bwana Boris Johnson, ubutegetsi bwa Ukraine ko bwumvishijwe ko bugomba guhagarika gahunda zose z'ibiganiro n'amasezerano n'Uburusiya, ahubwo bagakomeza intambara. Putin ati: "None se baba ari ibigoryi?" Iyo Ukraine itumvira Boris Johnson, imirwano yari kuba yarahagaze kera. Ati: "Iki rero ni igihamya cy'uko Abanya-Ukraine ari abantu batigenga." Uyu mutegetsi w'Uburusiya yakomeje avuga yuko ibitero Ukraine iherutse kugaba ku basivili b'Uburusiya ngo yari amagerageza ya Ukraine yo kurangaza abaturage bayo n'abaterankunga bayo bo mu burengerazuba bw'isi, ngo ko ari ukugira ngo badakomeza kwita ku byo gutsindwa mu bitero byose biherutse byo kwigaranzura Uburusiya. Ibi ni ibitero byari byitezweho guha isomo Uburusiya, bugasubizwa inyuma paka Ukraine isubiranye imipaka yayo mu 1991. Perezida Putin yavuze ko ibitero bya Ukraine bitabaye agahomamunwa gusa, ahubwo yuko imigambi yose y'ingabo za Ukraine ku mbuga y'urugamba yashyizweho iherezo n'ingabo z'Uburusiya. Yatanze umuburo agira ati: "Rero ibintu nibiramuka bikomeje gutya muri iyi nzira, kubaho kwa Ukraine nk'igihugu bizangirika ndetse birangire bya burundu." Yemeza ko ibingibi byose ababiri inyuma ari ubutegetsi bwa Ukraine. Amagambo ya Bwana Putin yaje mu gihe abaterankunga ba Ukraine bakomeje kumvikana bavuga yuko inkeke zikomeje kuba nyinshi cyane mu bijyanye no kuba batuma Ukraine itsinda Uburusiya mu bya gisirikare. None ubu ngubu ngo batangiye gushaka uburyo basunikira Ukraine kwinjira mu nzira za diplomasi. Mu yandi makuru ari kuvugwa ahangaha mu makimbirane, ngo ni uko Ubumwe bw'Uburayi bukeneye cyane Uburusiya kurusha uko Uburusiya bwo bukeneye Ubumwe bw'Uburayi. Ni amagambo ya Bwana Vladimir Putin, perezida w'Uburusiya, wemeza yuko ibihugu bikomeye cyane byo mu Burayi bw'uburengerazuba bw'isi biri kunyura mu bihe bikomeye cyane mu gihe iyi ntambara yakomeza. Yabivugiye mu kiganiro yagiranye n'abaturage batuye mu ntara ya Shutoka, aho yagaragaje yuko Uburusiya bwihagazeho, ndetse ngo bwanga gukangwa n'igitsure cy'uburengerazuba bw'isi kugira ngo bupfukiranwe cyangwa bupfukamishwe. Yemeza yuko Uburusiya ari igihugu cyihagije, ndetse ko ubukungu bwacyo bukomeje gutumbagira cyane, kabone n'ubwo bwashyiriweho ibihano by'ubukungu byinshi. Ni mu gihe ngo ahubwo abashyizeho ibi bihano aribo bari kunyura mu bihe bikomeye cyane by'ubukungu. Muri urwo ruzinduko mu ntara ya Shutoka, Bwana Putin yabwiye abaturage yuko azi ibyo kuba bamaze iminsi baterwa ubwoba n'uburengerazuba bw'isi, bubakangisha yuko bagiye gushyirwa mu gisirikare ku ngufu. Yabwiye ibihugu byo mu Bumwe bw'Uburayi ko byagakwiye kwita ku bibazo byabwo, bakareka Uburusiya, kubera ko buzi neza ibyo burimo. Ati: "Bagakwiye kwitekerezaho ubwabo, bagatekereza ku cyo bazarya ejo n'icyo bazambara. Bose bafite za toni z'ibibazo utagereranya n'ibyacu uyu munsi." Yakomeje agira ati: "Yewe n'ibihugu biyoboye ibindi mu bukungu mu Burayi biri guca mu bihe bikomeye cyane." Ati: "Turi gutumbagira, ariko bo bari guhanuka. Byamaze kwigaragaza, baturambirijeho kurusha uko twebwe tubarambirijeho." Nyuma yo gutangiza ibitero byabwo bidasanzwe bya gisirikare kuri Ukraine, Uburusiya bwahise buhinduka igihugu cya mbere mu mateka y'isi gishyiraho ibihano byinshi by'ubukungu. Ni ibihano byashyizweho muri gahunda yo kubwita hasi no kubuca intege burundu, ngo butazashyirahira bwongera guteza amahane ku bindi bihugu. Nubwo ariko ibihugu byinshi byagiye bishyiraho amapaki menshi y'ibihano, ntibibujije yuko Uburusiya bugiye kuzuza imyaka 2 bubayeho muri ibyo bihano, ndetse ubukungu bwabwo bwatangiye kuzahuka, ndetse buzaguma gutumbagira nk'uko byitezwe. Imibare igaragaza yuko ubukungu bw'Uburusiya bwamaze gukamirika ibi bihano byose, ndetse ahubwo bukaba bwarongeye kuzamuka ku kigero kiri hejuru cyane, imibare ya Banki y'Isi. Ni nyuma y'uko Uburusiya buhinduye abafatanyabikorwa babwo b'ingenzi. Ibyajyaga mu burengerazuba bw'isi ku bwinshi, ubu noneho irerekeza mu burasirazuba bw'isi n'amajyepfo. Imibare yagaragajwe mu kinyamakuru The Bloomberg yerekana yuko Ubudage, nk'igihugu gifite ubukungu kuruta ibindi byose mu Burayi, bumaze amezi menshi buhungabana cyane mu bijyanye n'ubukungu, ndetse urwego rw'inganda rukomeje kuzahara cyane. Turabashimye.